Ubuzima burakomeye, ariko nko ku mukinnyi ufite icyo ashaka kugeraho ni ugukora cyane, kwirinda kugira ibiro byinshi, kwirinda gukora desordre za hato na hato, kuko uko ugenda ukora desordre niko umubiri ugenda wideforma, ukazarangira basubukuye imyitozo ugasanga uri hasi biri place. Mfite imyaka 25 cyangwa ni bimwe by'abakinnyi ubwo ni 30 bakwiye 5 aya ni 25 kuko ari ubu ngubu ntabwo wapfa kubeshya imyaka, kuko kariyeri yawe hari abantu baba mwarakinanye abakubona uburyo wakuze, uburyo nakuze abakinnyi twakinanye still nawe baracyari mu kibuga. Urumva mfite 30 abo baba baravuye mu kibuga kandi nabo ubona ari abasore, urumva ko ndi hasi yawe. Icyo ushaka kugeraho cyangwa ufite umunyamategeko nibwo wenda waca muri izo nzira, ariko ndahamya neza ko Rayon Sports ni ikipe ikomeye utapfa gusezera uko wiboneye. Ibyo bintu ntabwo mbiziho, usibye kubibona ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo hari abakinnyi basabye gusesa amasezerano. Mu by'ukuri ibyo bintu ku giti cyanjye njyewe niba n'urwo rutonde ndimo ndabihakanye, ntabwo byabaye kuko Rayon Sports baturimo ukwezi kumwe. Ikaze Abanyarwanda, ino ni Mike Hall TV. Twari twagerageje kubagerera kuri umwe mu ba star Abanyarwanda bamaze iminsi bansaba ko nageraho, ndumva namuba hagatangira bibwira. Gusa twibuka kwirinda COVID-19 kuko nyaboneka igeze kure, wirinda twubahiriza ingamba zo kwambara agapfukamunwa, dukoresha sanitizer, dushyiramo metero, ibyo dukora byose. So ndumva natangira mbaha mugenzi wanjye akabibwira. Murakoze, nitwa Nizeyimana Mirafu, nkaba ndi umukinnyi wa Rayon Sports. Iyo utangiye uvuga ngo uri umukinnyi wa Rayon Sports, haciyemo iminsi igera muri ine hasohotse list y'abakinnyi 12 bavuga ko bigumuye kubera kudahembwa muri Rayon Sports. Ni ibintu byinshi cyane, ndumva ndagufite, urumva turaza kuganira ibintu byinshi n'Abanyarwanda bagira icyo bakumenyaho, kuko maze iminsi mbona post muri comment kuri YouTube zimbwira ngo watugereye kuri Mirafu. So Mirafu, reka dutangire aha twe kwita twinjira mu ikipe, dutangire ku buzima bwe bwite. Ubayeho gute muri COVID-19? Muri COVID nyirumva ko ntago byoroshye, ni ubuzima bukomeye, ariko ntago ari twe gusa nk'aba sportif, ni muri rusange ibintu byagiye bihinduka bimwe na bimwe, natwe ni gutyo biba tubayeho, bimwe na bimwe byagiye bihinduka, ariko uko iminsi igenda ndabona ibintu biri kugenda bihinduka biba byiza kurushaho. Ya biri kugenda bihinduka, ariko nanone bari kugenda bakaza bafata ingamba nyinshi. So iyo tubwiye ngo biri ku mpande zose, ariko wowe bwite ubuzima bwawe, urumva uri umusportif, kudakora siporo, kudakora gym, ibintu nk'ibyo ari ibintu byahagaritswe, ubayeho gute nyine muri ubwo buzima bwo kuguma mu rugo? Ubuzima burakomeye, ariko nko ku mukinnyi ufite icyo ashaka kugeraho ni ugukora cyane, kwirinda kugira ibiro byinshi, kwirinda gukora desordre za hato na hato, kuko uko ugenda ukora desordre niko umubiri ugenda wideforma, ukazarangira basubukuye imyitozo ugasanga uri hasi biri place. Ariko ku mukinnyi ufite icyo ashaka, byuka mu gitondo agakora byibura agakora kabiri ku munsi, iyo nta kibazo cy'ubukene afite cyangwa se ikibazo cy'imibereho. Ku muntu ufite ikibazo cy'imibereho ariko ashaka gukora, byibura agakora gatatu mu cyumweru. Ya ivuze ku kibazo cy'imibereho, mpita numva ko nyine nubwo ibintu byahagaritswe, juste ntago iki amakipe uheruka guhembwa ryari Mirafu? Urumva COVID igitangira twarahembwe, ntabwo nibuka igihe ariko twarahembwe, ariko ubu ngubu ndumva ko ibibazo byacu twabigejeje ku babishinzwe, ubu bari hafi kubitunganya, mfite icyizere ko biri hafi kurangira. Magingo aya tubwire urugendo rwawe kuzenguruka mu makipe Marine, Rayon Sports, APR. So watubwira imyaka yawe? Imyaka ubu mfite imyaka 25 cyangwa ni bimwe by'abakinnyi ubwo ni 30 bakwiye 5 aya ni 25 kuko ari ubu ngubu ntabwo wapfa kubeshya imyaka, kuko kariyeri yawe hari abantu baba mwarakinanye abakubona uburyo wakuze, uburyo nakuze abakinnyi twakinanye still nawe baracyari mu kibuga. Urumva mfite 30 abo baba baravuye mu kibuga kandi nabo ubona ari abasore, urumva ko ndi hasi yabo.
uvuze umuntu mpita nibuka ko aba bakinnyi bamwe na bamwe ngenda nkoresha harimo ubwo nawe ndagushyira muri aka urumwe muri properties za Vigure. Yego. Nganirizaga neza abanyarwanda bakurikira na KGL TV. Vigure ni umuntu ki kuko nahamya neza ko kuri 90% y'abakinnyi bo mu Rwanda bagiye baca mu biganza bya Vigure. Gira icyo ubwira nk'urungano rutoya rutazi Vigure ruhora rumwumva mu mateka. Vigure ni umuntu ki? Vigure ni umuntu uforma impano akazamura tala kuko twe twajyaga tutazi no gufunga umupira mbere na mbere arabanza akakwigisha gukunda umupira kandi akakwigisha no gukunda ishuri kuko ntabwo akubwira football akubwira ni n'amashuri bisanzwe kuko kariyeri ya football irarangira ariko yo wize neza ujya no mu bindi urumva ko abanza akakwigisha iby'umupira akakwigisha n'amasomo urumva n'umutoza kuri njye mfata nk'umuntu wagiye ufasha Gisenyi niko navuga Rubavu kuko abakinnyi bose 99% baciye mu maboko urumva ko afite imani ikomeye. Vigure hari cyamera cyavugana? Vigure turavugana umunsi ku munsi. Okay, reka twigire mu buzima bwawe muri life iri inyuma y'ikibuga. Uri muntu ki umunsi wabuhagaze gute? Ndi umuntu uri simple, ni umuntu ubyuka nkakora sport, nkakora akazi ko mu rugo, gukoropa, guteka se, gufura, byose ndabikora. Urebye umunsi kuko ni ahantu mba mfiteho kujya. Ukwezi kurangira ndi mu rugo, ni filime, ni imyitozo, ni ukurya nkaryama, ni ibyo ngibyo. Biba bigoye gufatisha umustaha kubera ko nanjye ubwo biba byamvunye nagiye nanga amarande vuba kugira ngo ugereho. Iyo uvuze ngo guteka no gukoropa bivuze ko byikorera? Yewe ntago nabura umuntu wabinkorera ariko ni byiza ko nko muri iki gihe nari gukora imyitozo ivunanye ko nakwimenyereza mu gihe bikomeye ko nshobora no kubyikorera. Ni muri urwo rwego mba nshaka ko namenya imirimo yo mu rugo kugira ejo n'ejo bundi bizagira icyo bimfasha. Watubwiye ahantu watangiriye kariyeri yawe ubwo abantu bahita bumva ko ari Gisenyi byanze bikonza. Uri umunyagisenyi? Ya, mu rugo ni ku Gisenyi niyo kavukire. Ni ikihe kintu kiri inyuma ariko gituma abantu b'Igisenyi nyuma bamuzi barobengana kuriya? Biterwa n'ababyeyi kuko Igisenyi usanga abantu bagira icyo bapfana 80%. Usanga nk'umubyeyi arakubwira ati uvuye ku ishuri fata ujye gukina umupira uzabe nk'umwana wa runaka. Nawe ugakora uri muri iyo mood yo kuba nk'umwana wa runaka ugakora cyane bikarangira bibaye automatique. Niyo mpamvu usanga abana b'Igisenyi bakunda umupira. Kuko tukiri mu buzima bwawe bwo hanze y'ikibuga turaza kuza kuko ibibazo byinshi nagiye mbazwa n'ibyo mu kibuga ariko ngiye ndashaka kuha abanyarwanda nyine hari umuntu bawumva nyine Mirafa akumva n'ibindi bintu mbagira ngo usangize abanyarwanda baganirize ubabwire Mirafa ari we buzima bwe. Mirafa ahagaze gute mu rukundo? Mu rukundo mpagaze neza nta kibazo na kimwe. Ufite umuntu ubwo? Ufite umukunzi arahari. Gutangiye kunyicira akajisho ntabwo ari ngombwa ko muvuga hano? Aya, njye namuvuga nta kibazo kuko ndamukunda kandi cyane. Biba bigoye kugira ngo umuntu umustar abe proud y'umuntu we? Sinzi nyine nanjye nk'umunyamakuru ntabwo nahita mbimira kuko ntabwo nabasha gutuma uwo muntu atishima. Wamfashije uwo mukobwa ugatuma umutungo kama tubwira Mike JTV kuko amazina kereka niba ziko ari benshi. Niba ari benshi reka tubataruke. Deja nagiye ikiganiro mpamaganye kandi ahari aramenya ko twavuganye. Ya, urumva ko arahari kandi ndamukunda cyane. Ni umukobwa w'inzobe mwiza mu maso usa nk'umwarabu. Sinzi niba ari n'umwarabu ariko ni gutyo. Ariko ndamukunda cyane. To the point. Fashizina. Izina nshobora kuvugana urugero ni runaka. Hari n'abandi benshi b'inzobe bitwa gutya ahubwo icyaba cyiza kamukwereke ntamukwereka ukamureba. Ariko ikiruta ibindi byose ndamukunda kandi nawe ariyizi kuko dutangiye ikiganiro mubwira ko bansuye. Urumva aho ariho hose arabimenya ko ari we ndimo kuvuga kandi ndamukunda cyane. Yeah.
Yaba bigoye nyine ariko kubona umuhungu kubwira ngo ndagukunda on the on biba bigoye tu gusa nawe aho ari nyine abishyire ku mutima nareba n'iki kiganiro amfashe ashyiraho comment kugira ngo umufashe musangize ibi bintu reka twigire mu kibuga kubera ko hari inkuru imaze iminsi 12 ivugwa list yarasohotse dusangaho abakinnyi bagera muri 13 ba Rayon Sports bivugwa ko badagihe bamaze amezi agera muri 7 badahembwa baba baranditse tre kuri Sadate bigumura nyine bavuga ngo bagiye muri iyo list nawe urimo sinzi niwe nayirondora ariko kuko ngufite nonaha ndumva wawo mbabarira utanga ukuri ku banyarwanda kuko abafana ba Rayon Sports abizi ko Rayon Sports ni ikipe y'abafana ntabwo ari ikipe ishingiye ku muntu ku giti cye just kumva ikintu gisohotse habaho n'ikintu bita rumbaz ibihoha ibyo rero nibyo byatumye dufata akanya nkajya nakamarandevu nkavuga ati reka tuganire tu kuko uri umuntu uri close kuri njye uri hafi kuri njye ntabwo najya guca ku bandi nakubanje so mbwira muri Rayon Sports bihagaze gute nonaha wowe uri ku ruhe ruhande muri Rayon Sports cyangwa uracyari umukinnyi wawe Nge na ruhande ndimo kuko ndi umukinnyi wa Rayon Sports kuko Rayon Sports ntabwo ari umuntu umwe Rayon Sports ni umuryango munini na ruhande ndiho okay icyo kintu maze iminsi nyumva ngo hari abakinnyi banditse ariko mu byukuri ibyo bintu ntabwo mbiziho usibye kubibona ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo hari abakinnyi basabye gusesa amasezerano mu byukuri ibyo bintu ku giti cyanjye ngewe niba n'urwo rutonde ndimo ndabihakanye ntabwo byabaye kuko Rayon Sports baturimo kwezi kumwe ya ibintu hano rero byaba bigiye kwita bisobanuka neza reka duha abanyarwanda kuri mirafa ndabizi ntabwo ibyo beshye kuko sinzi niba umuntu ashobora kuba yasesa amasezerano muri ubwo buryo kandi ntago yasesa amasezerano agumura bagenzi be ahubwo we yasesa amasezerano ku giti cye ngiye ku giti cyanjye ibyo bintu nta nubwo mbizi kuko nabashije kuganira n'ubuyobozi bambwira igihe ibintu bigomba gukemukira kumbwira rero ngo ndasesa amasezerano ibyo byo ntago ari byo uramutse ubajije nabo ngabo bari kuri urwo rutonde baguhakanira ni ugushyushya inkuru ariko ntago ibyo bintu ari byo kuri njye wenda abandi sinzi ariko kuri njye ndabihakanye ntago ari byo bivuze ko iranguru ahantu iri hose ari igiho nta sinzi ukuntu baca umugani mu kinyarwanda ariko mbere yo kuvuga iryo jambo byanze bikunze Rayon Sports mugira group ya WhatsApp cyangwa media muhorira n'abashuti bawe baba byanze bikunze bafite inshuti mu ikipe uvuga ati nkuko turi inshuti ngize ikibazo nakubwira n'abashuti bawe baba barakuganirije kuri ibyo mbere yuko duha abanyarwanda kuri ko iranguru ari njyewe nusanga iyo groupe wendi nahari sinzi nibihari ntago ndimo pe ndakeka turi kumwe ndakwereka groupe mbamumba muri groupe imwe ya Rayon Sports ari naho batangira amakuru yose ye yindi groupe bavuga ntayo nzi muri iyo groupe noneho urimo kuko Rayon Sports byanze bikunze maze iminsi ifite amateka maze iminsi muri drama gusa kuko biriya ari byo bituma Rayon Sports iba yariye muri groupe urimo ntago abakinnyi basezeye muracyari abakinnyi ba Rayon Sports guko n'ikindi nubwo bavanga abakinnyi barasezeye Rayon Sports ifite abanyamategeko sinzi ntago nzi ibintu by'amategeko cyane ndakeka kwicara bavanga nsezeye ekipe keretse ufite kabone nubwo malgré que nubwo aba harimo ibibazo miliyari Rayon Sports ntago ari ikipe ushaka kwifatira uko wiboneye ni ikipe ushaka gusesa amasezerano uganira n'ubuyobozi impande zombi zikaganira ukabona kubikora ariko kuko ikipe ari ikipe ikomeye ntago ari byo kuvanga ngo kwandika muri groupe ngo dusese amasezerano wenda ntago ndi muri abo ngabo ndashaka kuvuga uburemere bwa ekipe nkinamo uburyo kibyakorwamo ntago ari byo ngibyo niyo mpamvu nkubwira muri ubwo buryo ntago ari byo okay ndumva bisobanutse neza miraf ubanye gute n'ubuyobozi bwa Rayon Sports nyuma y'ibintu biri kuvugwa muri Rayon Sports drama z'amafaranga drama zo kutushaka guhirika president wa Rayon Sports Sadat ibintu nk'ibyo nge numva ko biriya bintu nibyo byubaka Rayon Sports ariko ku ruhande rw'abafana ntabwo ariko baba babyumva ubanye gute n'ubuyobozi bwa Rayon Sports nge ukuntu mba mbibona urumva ku giti cyanjye yewe mba mbona ibyabaye ku buyobozi n'undi wese byamubaho kuko covid ntabwo yigeze iteguza
ndakeka n'umuntu wikorera hari ingaruka yagiye ahura nazo kumbwira wenda ngo mbanye gute n'ubuyobozi naba nkubeshye kuko nge umuntu wese twabana mu byiza n'ibibi twabana ntitaye ngo uyu muntu ngo amiki ngo ankorere iki twabana kuko ikintu cyatubayeho cyabaye ku banyarwanda bose ntago byabaye kuri Rayon Sports gusa ni ekipe zose nuko Rayon Sports ari ekipe ifite abakunzi benshi ndetse n'abafana benshi niyo mpamvu ibi bibazo biba birimo ariko nge simba nitaye ngo runaka nyobora gute pfa kuba ari umuntu uri proud yo kuba ari umukunzi wa Rayon Sports ari proud yo kuba akunda Rayon Sports uko yaba ameze kose nge nta kibazo nagirana n'umuyobozi wari we wese usibye n'umuyobozi n'umukinnyi cyo nasaba abakunzi ba Rayon Sports dukunde ekipe ni dukunda umuntu dukunde Rayon Sports ni ekipe nini tuyikunde kandi tuyirwanirire byose bizashoboka nta mvura idahita ibibazo birimo bizashira kandi mfite icyizere kubera Imana inshallah mira forum salam ruma kristo du muslim amen urakoze kuba watwemereye kuduha umwanya wawe kandi asante tuzabana hano ni mu rugo nta kibazo welcome